Oya, nimba ushaka kunyirukana nta kibazo, ndagenda, ariko nanjye ndarusiga rusenyutse. Ngo iki? Urusenya se ufite imbaraga zo kusenyera urugo? Nese ko njyewe utari kwemera ko twumvikana? Ubu ibintu byose nzi mu mutwe, tuvuga yuko ndabyo navuga hano bikamera ngaho noneho mu rusengero. Iki se wavuga? Hari ibyaha dukora hano muri uru rugo? Hari ubwo turi abajura ngo uvuge ngo uzadushinja ko twibye? Iki dukora aha ngaha wadushinja umuntu akagira ubwoba? Ubu mama Sikoti mubwiye yuko nako ko Sikoti ari uwawe, mama Natasha. Yes. Ndakireka nigendere, nanjye rero nzige mbivuze, kagende mfate imyenda. Njajwa njajwete nyiramunwa nzayina, nyuma yo kumenya ukuri ngagiye kuvugavuga ubugambo yo kavuga ubidahiye. Nyiranjajwa ngo ni nzayino, kandi ashaka kuzabana n'umusitari ufite ibisasi atajya yogosha, ngo ni Sikoti w'ibisasi bibi. Ariko uzabona umugore mwiza nkanjye? Reba akora kuki amucyone afata. Kasha amakokero w'urutwe rubi ufite ubugome nk'ubwa shitani, niwe wagize Yanike wacu kuriya. Kandi Yanike arabizi nubwo yabishe mabinga mabi Chris kasha b'inyarutwe. Nge na Yanike umunsi tuzakuzira uzashaka aho urigitira, kuko ni ubuvuba. Kiroso cyabuze imakasi we byamucanze igihe Yanike wacu amaze atazi aho yarengeye isi, ari mu gahinda. Kampani niyi twebwe dufite 20%, twumvikana afitemo 80, ntabwo ari 20 ngo abandi bafite 60 nka no ni 80. Ni ukuvuga ngo yabikoze yabitekereje, azi n'impamvu, sibyo? Ni ukuvuga rero ngo niba iki gikorwa yaragikoraga, n'ubu ntabwo gikorwa. Suzi Suzana nyirashyari nyirashyano mu mujinya mwinshi yakubise umusore urushyi ngira ngo aramwishe. Iki ngo ni nde? Okay, mukore inama muri ndeba. Umusore mu gutakira bosi si ukumukwena, aramubwira ati ngo ziba. Okay, mukore inama muri ndeba. Ese uyu mama Natasha namenya ko iki kigabo ari ikinyamafuti bizagenda ute? Aho nanone nyiranzayino nyiramunwa ntazirasiga ahane yarusenye burundu. God have mercy upon us. Reba uko kireba, ndavuga wowe utarakora like, share, comment. Rata wowe wabikoze uruta imbwa 100 zapfuye. Ati mwari muri kumwe ni izi nduru matiku, ntugende utamaye subscribe mwana. Reba uko kireba, ndavuga kino kitarakora subscribe kikaba kikiri kureba video yanjye. Niba nkabije ihangane. Waba ushaka kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe nka YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Like, Spotify n'izindi? Ubu byoroshye, watching time twazikubise hasi ziragura nk'inyanya. Ukeneye ko video zawe zirebwa cyane zikagira ama views menshi, duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp arizo 0798548213. Bwira abantu benshi bagukurikira, isi kubere nk'umudugudu.